Bagejeje kugira opinion nziza ariko ntabwo bubahirije inama z'umugenzi mukuru w'imari ya leta, ari nabyo byatumye baza hano. Nagira ngo rero bandike icyiciro cy'ibibazo bya mbere, ko batafashe performance guarantee ijyanye n'igihe kuko yari yarabaye expired ukurikiranye n'igihe cy'amasezerano uko yanganaga bagiranye na rwiyemezamirimo. Nagira ngo bazi kutubwira igihe impamvu batabikoze. Icya kabiri ni inadequate recruitment process, ntabwo mu by'ukuri habaye gutanga akazi nta pigana ribaye ku bakozi batatu. Baratubwira uburyo mu bitaro byabo batanga akazi. Icya gatatu ni ukudakata umusoro ku bagemurira cyangwa suppliers. Baratubwira impamvu badakata umusoro ku bantu babagemurira cyangwa aba suppliers. Icya kane ni ugutinda kwishyura facture z'abarwiyemezamirimo, nabwo baratubwira impamvu y'ubwo butinde. Ngira ngo baba basubije kuri icyo cyiciro cya mbere cy'ibibazo. Mwakoze. Ku bibazo batubajije, icya mbere kigendanye no gushyira mu ngiro inama z'umugenzuzi w'imari z'umwaka wabanje, nibyo koko twari turi hasi ko basanze turi kuri 48. Zimwe mu mbogamizi twagize zatumye tutabasha kubishyira mu bikorwa, harimo ikibazo cyari cy'imyenda abantu bari badufitiye, cyane cyane imyinshi yari imyenda yari ku karere, harimo n'iya mituweli ya kera itari yarishyuye ibitaro. Nyuma y'uko umugenzuzi w'imari amaze kuva ku bitaro, imyenda imwe twamaze kuyishyurwa. Ubu ngubu twari dufite 81,000,000, bamaze kutwishyura 79,000,000. Tunashimira ubuvugizi mwadukoreye kugira ngo iki kibazo gikemuke ko cyari kiri mu bitaro byinshi. Izindi ebyiri zisigaye twakoze igenzura dusanga ni imyenda ya kera mbere ya 2016, tutaratangira gukoresha system ya FMS. Usanga nta supporting document ihari. Twari twakoze ubugenzuzi butandukanye, tuza gusanga kwandikira n'abo tuyibereyemo, abayitubereyemo kugira ngo niba hari iyo bemera bayitwishyura, ariko kubera ko nta supporting document zari zihari, ubu twari twiyemeje ko tuzabigeza muri health committee ikaba yayihanagura. Ikindi ni icyatumye tutubahiriza inama z'umugenzuzi w'imari ni unpaid. Unpaid ni ukuvuga muri system ya open mares dukoresha, iyo tuvuye umurwayi ntiyishyure hagaragaramo ko atishyuye. Kimwe mu bituma rero abarwayi batishyura harimo ubushobozi bukeya, harimo abantu baba badafite ababarwaje cyangwa abazanwa na polisi n'abandi bantu, wenda bamwe bakavurwa bagakira, abandi bakitaba Imana, ariko tukabura aho tubishyuza. Mu gihe rero tutari twabyishyuza, zirimo kuba hari ibitajyanye n'igihe cyangwa outdated technology. Nanone hari inyemezabuguzi kuri serivisi z'ubuvuzi ibitaro byatanze zitishyuwe. Igenzura ryagaragaje inyemezabuguzi kuri serivisi z'ubuvuzi ibitaro byatanze zitishyuwe, unpaid medical bills, zifite agaciro ka 132,427 zo mu mwaka warangiye tariki 30/2021, n'izifite agaciro ka 65,523 arimo amafaranga 45,000 atarishyurwa n'abarwayi, n'andi angana na 20,236 atarishyurwa n'ibigo by'ubwishingizi bw'indwara. Ikindi ni kwiyongera kw'inyemezabuguzi ibigo
by'ubwishingizi byanga kwishyura. Raporo ya waje y'umwaka wa 2021 hari hagaragajwe ibigo by'ubwishingizi byanze kwishyura inyemezabuguzi zifite agaciro ka $167,736 bingana n'8% by'ibyishyuzwaga yose. Raporo ya waje nanone y'umwaka wa 2021-2022 yagaragaje ko aya mafaranga yiyongereye agera kuri $96,616 bingana na 11% byayishyuzwaga yose. Muri aya mafaranga atarishyuwe harimo $89,778 ya CBHI. Zimwe mu mpamvu ibi bigo byanze kwishyura harimo kuba harishyuzwaga menshi cyangwa over double billing, ayiswaga kuri serivisi zatanzwe zitari mu masezerano n'ibindi. Izo serivisi bari batangiye kubitubwiraho, ariko ngira ngo hari baraza kubisobanura neza uburyo babishyuza ibitagomba kwishyuzwa. Nanone hari amande ibitaro biberewemo amaze igihe atarishyurwa. Igenzura ryagaragaje ko ku madeni ibitaro biberewemo yari yagaragajwe muri raporo ya waje y'umwaka wa 2021 angana na $97,320. Igenzura ry'umwaka wa 2021-2022 ryakozwe no mu Kwakira 2022 ryagaragaje ko muri yo angana na $181,156 atari yishyurwa. Nanone hari amadeni ibitaro bya Byumba bigomba kwishyura adafite inyandiko ziyasobanura. Mu mwaka ushize igenzura ryagaragaje ko amadeni ibitaro bigomba kwishyura angana na $14,000,000 yari amaze igihe atarishyurwa kandi nta n'inyandiko ziyasobanura zihari. Nanone igenzura ryakozwe muri 2022 mu Kwakira ryongeye kugaragaza amadeni angana na $9,976 agizwe n'amafaranga bishyuye akagaruka kuri konti cyangwa returned payments and transit funds payable ibitaro bigomba kwishyura nayo atagira inyandiko ziyasobanura. Muraza kutubwira ibijyanye n'aya madeni murimo ariko mudafite impapuro. Ngira ngo mwanotinze mwahera ku cyambere nkuko nagiye mbibabwira. Murakoze. Mwabisubiza nkuko bivuze koko hari amadeni amwe yagiye agaragara nk'ibyitwa unpaid byagiye bigaragara muri system dukoresha ya EMR electronic medical byagiye biterwa kenshi nuko deje yari yabanje kubivugaho. Hari ibyo tutabasha gukura muri system bitewe n'uburyo ikoze. Navuga nka muri zira $132,000 bagiye babonamo koko harimo ibiterwa nuko muri system nk'umurwayi yaje kwivuza hari igihe ashobora kuza adafite insurance nimwe kandi akeneye ubuvuzi. Aho ngaho tumuvura twamushyize kuri insurance tuba twise nani muri system, ariko akaba igihe aje kubona insurance yabonetse nyuma y'iminsi mike cyangwa se nyuma y'amasaha make ari kuvurwa cyangwa y'iminsi, bigasaba ko yimurwa akavanwa kuri ya nani twari twamubirinzeho akajyanwa kuri insurance noneho ya afite nyirizina. Biriya rero nabyo biza kongera ari amadeni babonye kuko ntago bibasha gusibika muri system, ntago tubisiba cyane ko biza gufatwa nka reference nanone iyo bibaye ngombwa kuko hari igihe habaho nk'ibyo bita contre verification ishobora no kubaho nyuma y'igihe kirenze imyaka 3 cyangwa 4 nka RSS bigashaka gukora contre verification, biba bikenewe ko za trace bagenda bazibona. Niyo mpamvu akenshi bitava muri system. Indi mpamvu nanone ishobora gutera izo unpaid ni kijyanye nanone na gihuza n'abakozi. Dukunda kugira staff turnover kuko system nayo ubwayo nubwo itaraba upgraded ngo idufashe neza nkuko twabivugaga.
ariko hari n'ikibazo cy'abakozi aho usanga umukozi amaze kumenyera system ayizi azi n'ibyo agomba gushyiramo neza, ejo akaba aragiye cyangwa se avuye mu kazi akaza umushyashya, icyo gihe nabyo bikomeza kugenda byongera ya mayeri ashobora guterwa n'abakozi, ariko cyane cyane ku bumenyi bukeya. Kuri icyo ngicyo urebye impact bigira, uburemere ifite ku bitaro, numva mwakabaye mutafata umukozi ugenda we bigoye kumukumira, nubwo nabwo ari ibyo umukozi aba agomba gufashwamo kugira ngo yishimire aho akorera, ariko noneho uwaje mushya mumushyira mu kazi akoresha amasisiteme nta mahugurwa na makeya mumuhaye. Nyakubahwa Chair, ibyo uvuga nibyo koko, ariko ubu ngubu tugerageza kubaha amahugurwa aho bishoboka, mu manama training abera ku bitaro, tugerageza guhugura bishoboka cyane cyane mu bijyanye no gukoresha iyi serivisi dukoresha twishyuza, tugerageza kubahugura no kubigisha aho bishoboka. Urabera bakunda ufite nkurikije ibyo barimo kutubwira n'ibiri hano ni ibintu bibiri bitandukanye, numvishe mfiteho n'impungenge. Icyambere cyo niyo urebye iyi trend yanyu ya rejection zigenda zihari, 2019 2020 rejection yari 7%, 2021 biba 8%, 2021 biba 11%. Murumva birimo kugenda bizamuka, ariko iyo uri no kureba n'amount nayo igenda izamuka. Miliyoni 45, miliyoni 67, ubu turi kuri miliyoni 96. Wakumva ibyo uyu muntu turi kuganira arimo kuvuga, ukumva hari mwinvoicinze ibintu namwe mu making sure ko mutazishyura. Nicyo ari kuvuga ngo umukozi ntabishoboye, ngo urumva ngo abakozi bari baragiye, ahubwo w'invoicinze ibi bintu ninde, nimba nta n'abakozi nta nabo mwari mufite. Ubu mwinvoicinge miliyoni 860, muzi ko rejection ari miliyoni 96. Nibi ngibi ni ikibazo gikomeye. Ubu se dufata iki, tureke iki? Noneho no kuvuga ngo izi miliyoni 96 n'ubundi ntazo mwari mukwiriye, nkurikije ibyo arimo kutubwira. Ntago mwari muzikwiriye ngo tumenye yuko wenda bazi rejection yabaye koko igomba kuba ariyo 100%, ariko nta nubwo ari namwe bitaro mwenyine muja, nimwe turi kubona trend izamuka, ahubwo abandi biri kumanuka, abandi bari kuri 3%. None mwe birimo guterera. Ariko reka noneho nge no kuri ibi bya RSSB kuri mituweli, muri kuri iyi rejection iri kuri 93%. Nge ndumva ari nyinshi. Ahantu rero mwarebera mwahareba cyane, kuko ubu ni amafaranga murimo gutakaza. Nubwo uri kutubwira hari byose uri kubishyira ku bitaro, ariko hari nkeka ko hari nayo batagombye kubakata. Kandi mwabonye ko muri networking capital mutari kubasha gukora, ari naho yes w'intara yavuga ko agiye kubafasha. Mwarebeye muri aha hantu baterimo kubishyura rejection ya 93%, mwe murumva atari nyinshi. Ubu tuvuga ko 7%, ariko ariyo mafaranga y'ukuri koko bagombye kuba. Nyakubahwa Chair, numva bagombye gukora analize iri deep, kuko ibyo barimo kutubwira hano bari kutubwira ko ayo ba rejection ayo banze kubishyura ari byo koko mutari mubikwiriye. Ariko wakora analize n'abandi bose bagiye baca hano, ugasanga iyi statement tuyitayemeza 100%, ahubwo mwagombye kureba aho bipfira. Murakoze Nyakubahwa Chair. Bivuze kuko hakombye kubaho n'ubuvugizi, dusaba ko kubera ko usanga kenshi aba verificateur ba RSSB ntago hariho harmonization yo kuvuga ngo hari mirongo migari abantu bazi, rimwe na rimwe ashobora kuvuga ngo iki wenda ugasanga aragikata muri aka karere kandi wenda handi kidakatwa, ariko kubera ko nta mirongo migari tuba dufite ihari, ngira ngo hakomeza kubuvugizi kugira ngo tugire ibintu biza. Nibyo bizamura igireti kuri uru rwego se, ku buryo wenda mvuga muti twebwe ibitaro byacu dufite umwihariko batwigirizaho nkana. Nyakubahwa Chair, icyo nagira ngo nongera kuri double
iriya 93 ntabwo ari ukuvuga ko amafaranga ya mituweli yose CBHI twishyuje badukata 93, ahubwo mu mafaranga badukata CBHI ifitemo 93%, ariko ubundi wenda tugiye nko mu mibare niba twishyuje nka miliyoni 70 usanga badukata hagati y'enye n'eshanu, bihwana akenshi na hagati ya 5 n'10% ku kwezi, wagera ku mwaka n'ubundi biba biri muri iyo range. Ariko amakosa yo turayemera, n'ubundi impamvu twagiye tuvuga harimo kutaba twabanje guhugura neza abakozi mu gihe ari bashyashya. Nibyo batugiriyeho inama ko mbere y'uko umukozi atangira gukora billing tugomba kumekinga sure ko azi gukora neza billing. Ikindi nacyo twari twasabye ubuvugizi ni harmonisation y'umukozi wa RSSB na verification n'icyo agomba kuverifya ndetse n'uburyo akorana n'abaganga, kuko hari igihe tanga nk'urugero wenda umuntu aza kwivuza umurwayi ukamusabira ibizamini, umukozi wa RSSB akaza akavuga ngo ibizamini ndabona warabisabye bitari bikwiriye reka mbikureho. Ibyo wenda turicara nyine nabyo tukemeza. Ibyo bya rejection byo tumaze iminsi myinshi tubiganira, ariko mwe musa n'abakiri hejuru, hari abari hasi, namwe rero mukwiriye kugira target nk'iy'abandi bafite. Hari abatuye ko target yabo ari rimwe, ngira ngo iyo muyihuriyeho. Yego, target ni rimwe rwose. Ubu ngubu twashyizemo imbaraga. Ikindi kibazo cyari kirimo nanone n'abakozi bakeya, kuko nubwo dukora billing uko dushoboye kose, no kuba umuntu umwe agomba kubiringira abantu barenga 20-30 ku munsi, abafite ibyago byinshi byo gukora amakosa. Iyo babaye benshi bagakora akazi kajyanye n'umubare, nabyo bigabanya amakosa. Noneho ubu ngubu rero twongeyemo abakozi cyane cyane muri recovery n'abantu 20 umuntu umwe. Yego, nk'umuganga umwe ashobora kuvura abantu hagati 20 na 30 ku munsi. Nawe ukora billing ni yakorera abangahe? Ubundi umuganga ni nawe ukora billing, arakora consultation, agasubira inyuma akabiringa, agakora na prescription, ugasanga arimo arihuta kugira ngo abashe kurangiza abarwayi bose bari ku murongo. Ariko icyo twasabagaho ubuvugizi, wenda systeme zimwe na zimwe hamwe babashije kubikora ntibiragera mu bitaro byose. Ahandi umuganga yari gukora consultation, icyo akoreye request igihita kibiringa. No kuvuga ngo na ya erreur yo ya double billing hitivamo aho bafite full package open emergency. Kwihuta ku bindi mwari mwabajije dafu. Murakoze nyakubahwa chair. Hari ikindi bari batubaje kuko kijyanye na long term payables zagaragaye, ngira ngo ni ibintu byagiye bijyamo kuva system ya FMC yatangira gukora mu gihe cy'imbagiye basangamo ko kuri ubu ngubu bimazemo n'igihe byatanzwe implementinga, ariko twakoze tracing cyane ku mafaranga agenda agaruka ku account, gukora tracing kuri account by account. Twari tumaze kubona amafaranga agera mu 697 muri ziriya miliyoni hejuru. Hanyuma tukaba duteganya ko mu gihe muri iki cyumweru bot igiye guterana, ayo twaburiwe irengero tutazi aho yaturutse, tukaba dusaba bot ko yatwemerera tukayashyira muri other revenue nk'uko procedure maniyo ya PFM ibivuga. Murakoze. Ibyo nabyo bihuye n'ibyo tuvuyeho hejuru, kubera yuko mu by'ukuri mugomba kuba mufite neza, mumetiriza neza ibijyanye n'umutungo w'ibitaro, muzi nuko mubyandika ku buryo ababereyemo amadeni, abo mubereyemo byose biba ari ibintu biri clear, kuko bigaragara yuko bikiri mu bibazo mufite hari mu bitaro byanyu, kugira ngo wenda mu by'ukuri mushatse kugira ngo muzamuke mujye ku rwego rwiza mwabigeraho. Ariko ntarasoza, hari ikibazo mutashubije kandi aricyo nahereyeho kijyanye na idle assets. Murakoze. Mutubwire icyo mubiteganyaho, ko hari commitment mwari mwakoze, mutubwire icyo mwabikozeho mbere yuko mwitaba. Murakoze nyakubahwa mugenzuzi w'imari ya leta yasanze ari nka idle asset, ariko byinshi muri byo urebye kuri liste ni ibikoresho twari twarahawe cyane cyane duhabwa na RBC, ariko uko
uko iterambere rigenda rizana tekinoloji tukagenda tunabona n'ibindi bikoresho byisumbuyeho mu buvuzi. Byinshi muri byo rero basanze tutakibikoresha bitewe n'aho tekinoloji igeze mu buvuzi, twarabonye ibindi biri advanced, ariko icyo twabikozeho ubu ngubu kugeza ubu twamaze kwerabora biriya bikoresho byose tuba dufite, tutagikeneye twandikira RBC kugira ngo ize kuba yabitwara, wenda irebe aho yabijyana ku rwego rujyanye na serivisi batanga. Murakoze. Mwarabandikiye ntacyo barasubiza, kubera yuko bafite wenda n'ibindi kwandika ntibihagije, murongera mukibutsa kugira ngo bitakomeza kuvuga ngo mwaranditse gusa. Turacyakorana nabo dukora follow up kugira ngo bishyirwe mu bikorwa. Murakoze. Reka dusoze kugira ngo soza nshima cyane iyi session tugize ndetse n'izindi twagiye tugira, bitugaragariza ko hari imbaraga tugenda dukura hano zo kugenda hagira ibikosorwa. Rero nanone ni excuse ku makosa akigaragara mu masoko nk'uko bitugiriyemo inama, kandi tuzarushaho kuyaha umwihariko no kuyakurikirana kugira ngo byagaragaye bikomeze gukosoka. Ndashima inama za Auditor General kuko nk'uko babigarutseho nabyo bidufasha kugira ibyo dukosora, ariko nanone nshimangire yuko rwose imikoranire yacu izarushaho kuba myiza kugira ngo byinshi byumvikanyweho mu gihe cya Auditor General ari iwacu igicumbi byo kunirirwa biza hano muri PAC nk'uko babidusabye. Ikindi ndashimira abanyakubahwa abadepite mu makomisiyo atandukanye ku buvugizi mudukorera ku bibazo bitandukanye biba bigiye biri mu turere, kugira ngo hari ibyo deje yagaragaje ku buvugizi bwakozwe kugira ngo imyenda imwe n'imwe yishyurwe, ndetse bikagaragara no kuri iki kigo nderabuzima cya Mukarange twatangiye gusana kandi tugeze ku kigero gishimishije. Imbaraga zanyu mwashyizemo byatumye natwe implementation ya recommandation ziba zatanzwe zishyirwamo imbaraga kandi tukazigeraho. Ndabashimiye cyane, ndabasezeranya ko tuzarushaho kunoza imikorere Gicumbi. Murakoze. Perezida wa Njyanama. Depite, nanjye ndashimiye session tugiranye cyane cyane ku byo mwatweretse mu karere bitagiye bikorwa neza, cyane cyane nkasezeranya nk'uhagarariye inama njyanama ko natwe tugiye kubikurikirana, cyane cyane biriya bijyanye n'imitangire y'amasoko, wenda tugenda tujya inama mu bijyanye cyane cyane za study reviews zagiye zijyaho no mu gihe cya planning, mu gihe cya kwemeza procurement plan, tukabikurikirana tukareba koko harimo realite mu byo barimo bategura, ndetse natwe tukabigiramo uruhare. Noneho ku bijyanye na delays zagiye zivugwa mu gushyira mu bikorwa za attendance, nabyo tuzajya tubikurikirana tubicishije muri komisiyo njyanama y'ubugenzuzi, ku buryo numva ko byinshi tuzagerageza bikubiye muri raporo ukompurayinga n'ibyo iyi raporo ivuga, ndetse n'impanuro mwagiye muduha n'ibyo inama mwaduhaye ibyo tugomba kujya gukora. Kandi nanone hari n'ibyagaragaye cyane cyane bikeneye n'ubuvugizi mu nzego zitandukanye. Turashima yuko mu bidukorera, ariko natwe nk'inama njyanama nabyo ibirenze urwego rw'akarere tuzagerageza kujya tugera aho bikorerwa ubuvugizi, cyane cyane nka biriya bijyanye n'abakozi, ibitabo bitaba mu mashuri. Umwanya twabonye tujya dufatanya n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo tubashe kugera nyine kubona ibikenewe, noneho serivisi zibashe guhabwa umuturage uko bikwiye, ndetse n'amategeko arushaho kubahirizwa nk'uko mwabidusabye, kandi koko ni nabyo biganisha ku iterambere. Ndabashimiye, murakoze nyakubahwa Chair. Nyakubahwa Chair, banyakubahwa abadepite n'izindi nzego turi kumwe, iyi ni session nziza mfata nka induction ku byagiye bigaragara mu turere dutandukanye.
ariko nanone ko nabibonye nk'uko mwabivuze harimo byinshi byo kwigira hamwe ku buryo bwo gukumira. Hari uburyo bw'imikorere buhari, yaba auditeri bahari, hari gahunda ya peer review, peer learning, ku buryo mu byo numva nk'intara tugiye gukora muri coordination ni ugushyiraho izi gahunda zo kugaragaza amakosa yagiye agaragara mu turere dutandukanye n'uburyo bamwe bagiye babyitwaramo, haba ku bitaro ndetse n'uturere. Hari n'abataraje birumvikana, icyo cyo kwijyana kigafasha. Ikindi numva mfataho responsibility ni ibijyanye na engagement y'aba stakeholders. Hari abantu benshi kuri izi systems ziriho aya mabwiriza atinda, tugira izindi forums duhuriramo, nubwo namwe nk'uko mwabivuze byumvikana ko muzakora ubuvugizi, ariko natwe tuzabengaginga tugaragaza izo gaps zihari, yaba muri system zikoreshwa ku bitaro ndetse no mu turere. Ariko ikigaragara cyo ntabwo dukwiye kwitwaza systems kuko kuzikoresha byagiye bigaragara ko byagiye bigabanya amakosa, kuko twagiye tuza hano kenshi ubona ko byinshi bigenda bigabanuka. Ngarutse kuri Gicumbi by'umwihariko, tuzashyira imbaraga muri contract management ndetse n'imicungire y'amasoko no kunoza planning, kuko nka comparison ya procurement plan ndetse n'igihe amasoko yasinyiwe usanga ari abantu batabitekerezaho. N'izo guidance bitewe n'igihe zigenda zizira tuba twanticipating igihe zizazira. Rero tubihaye umwanya tukajya dushyiramo ibihe biri realistic bijyanye na previous experience cyangwa se nuko ibintu bisanzwe bikora, n'izo nzego dukorana twavuganye byagabanya amakosa agiye agaragara. Cyanyuma nsorezaho rero ni quality of data. Twagiye mu burasirazuba mu kureba uburyo mu by'ukuri bagira bakipinga amakuru, uko umunsi ku munsi bagenda updating amakuru, yaba ibyagira inka byandikwa nabi, yaba amakuru tuba dusaba. Ugasanga mwagiye mwumva ko muri ya general comment aho umuntu akubwira ati nafashe raporo iyo nshyiramo nyuma bampindi hari indi iri muri indi nite. Icyo cy'imikoranire no kugira amakuru nyayo ajya ahura n'ahari, numva aribyo tugiye gushyiramo imbaraga, kandi mpamya ko gukoresha systems na automation bizadufasha kugikemura. Numva rero kubashimira nkora commitment ko nubwo turi hagati tugiye kugaruka, tugiye kubyaza umusaruro kino gihe gito gisigaye mu ntara y'Amajyaruguru imbere y'uko aza tukigenzura ku buryo amakosa agabanuka. Ndabashimiye. Nyakubahwa PS Depite, nagira ngo nanjye nshimire iyi session. Hari icyo bavuze kijyanye na guidelines zituruka mu nzego dufatanya, nk'uko mwabivuze tuzakurikirana. Ubundi ngira ngo nko muri iyi myaka nk'itatu ishize twashyizeho uburyo buri kwezi duhura na team zo mu turere tureba ibibazo bitandukanye, noneho hakeneye ubuvugizi tugakorana nabo. Ariko wenda by'umwihariko nagira mvuge ko Gicumbi ifite umwihariko w'uko ari akarere kari ku mupaka n'igihugu cy'igituranyi. Hahora rero ntabwo nk'ibikorwa byo kumanaginga ibibazo bigenda bihavuka, bituma rero abantu baho timu zaho zihora zifite za urgence, ku buryo wenda ibingibi byabisoba. Ariko icyo nasezeranye ni uko ngira ngo ubundi mbere twari dufite ibibazo mu guidelines menshi, seminagri gusa, hari za Mineduc, hari za Minisante, zari nyinshi. Ariko kubona byiza tugeze aho bavuga ngira nko mu turere twatambutse hano, ngira ngo akarere niko kavuze ku bya guidelines ko zababereye imbogamizi, ariko tuzakomeza kuganira nabo. Gusa hari ikibazo cy'umwihariko uhagarariye Auditor General yavuze, nibaza ko tuzashyiramo imbaraga. Ubundi ubugenzuzi budufasha kubona amakosa kugira ngo tuyakemure, nicyo twese tugamije. Kuba rero abantu batabyakira, numva tuzakomeza kubifatanya. Kandi ubundi ubusanzwe akarere ka Gicumbi harimo ibibazo byinshi, ubona hari intambwe bateye, ku buryo bivuga ko n'ibibazo bike bisigaye twafatanya kubikemura. Hari ikibazo cyagaragaye wenda batavuzeho neza, kijyanye n'ingengo y'imari. Bakunda kukigira cyane cyane mu mpera z'umwaka. Dukunda kuganira na Minecofine kuri icyo kibazo. Ngira ngo nk'uko na honorable wo muri komisiyo ya budget yabivuze, tuzareba uburyo tukicariho neza, turebe uburyo twagikemura, kuko hari own revenues nibyo, ariko hari n'ibikorwa biba byihariye biterwa n'umwihariko w'akarere. Wenda inzego za leta zishobora gufatanya kureba uburyo ibi bintu twabihuza byombi. Icyo nacyo wenda muzakibona muri komisiyo ya budget, ariko namwe muri PAC kugira ngo tuzafatanya kugikemura, kuko cyagabanya ibibazo bitari bike. Nyakubahwa Perezida wa Komisiyo, nyakubahwa Depite, ndumva ari ahantu asoreza, ariko turabashimira cyane kuri session.